ubundi ninde ubohereje twebwe abaturanyi baraduhamagaye
abande abaturanye baratubwiye ngo hano mu gipango muri gukora ibintu by'intambara uyu munsi rero wihangane kuri imbere ya kamera zaba bayi TV na Fist TV uyu munsi wa none twebwe ubwacu twamenye makuru no bakunyamakuru umva kwanza wowe ni nde wakubwiye gusanga abaturage bagahamagaye abaturage bahe faturi ijisho ryawe wote mani na abaturage abanyarwanda kandi ubu mugiye kuteza abanye oya ngera ucakuja hanze oya mwine hejuru yawe tukeliye mbwa amaze kuza ikintu cyane cyane twafuye twafuye ko yitabye telefone urukumba ari kuvugana n'undi mugabo amubwira ngo nagire vuba vuba ibyarimo ngo ngoze ngo nagire vuba vuba ibyarimo ngoze ngoze ngo amuhe aze ngoze bamusohokane bajyane muri bar kubera ko mugatazwa twe turi kumwe we yamuhamagaye nyine amubwira uyu ngo yaramubeshya ngo arimo ngo aroza ibyombo ngo ari gukora imirimo mu rugo byumva mani urukumva mani bici nkingi mbese ko asifika nkubaze ko nabitekerezo bizimu arangije none ikindi yananyibiye amafaranga arangije ayashyira mu ikarito amadorari ijana amadorari amadorari ijana wowe urayagira se wowe ndi umusitari wowe usibye ko tukubona gutya tukora kuri social media ko na wowe wabuze nayo mureke babwi ese njyaga mbashije reka mbashije usibye kuri njyishije kuri njyishije ubundi umuntu agira YouTube channel n'amafaranga afite abafana benshi abanyarwanda benshi bamukunda byagenze bite kugira ngo ushoze intambara hagati yawe n'umusitari nge ntabwo nari nzi ko n'abasitari babari nge imbwa rinde imbwa wowe huhu kandi kikubwira ko ndagukubita wowe wanshuti iyo ntabwo yaba ari no kugenda kandi ariko umukiriya ndabona kandi ndabona siba kati tuza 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 iri nyagasozi nk'iyi ngiyi ubundi hanyuma se ntacyo nshoboye wazaga iwanjye uzi ko uje gukina uyu ngaba ni ingano yiwe mwemerera
urumva rese ko nabaraga ari umukiri ufite amafaranga none narizwe ari umukiri ufite amafaranga nawe narizwe ari imva basi yamvubiriza kuri nanjye nta rya atereka mubwire iki gikobwa twahuriye igimari ari abakunda kwita ngo igitugodoroki ari asubira iki niho gikoreye mu kazi sodomo Fiz isso.